muhaye ikaze na none kuri Bansi The Life TV. Ino wa mwanya mwiza mumenyereye bageze ibiganiro bitandukanye. Kumwe nanjye Dorothée Uwimpuhwe. Gira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese ukuntu mukomeza kubana natwe n'ukuntu mudushyigikira. Tugiye kurebera hamwe icyigisho gikomeye ubwoko butatu bw'abantu badashobora kugira urugo rurambye. Ni wa muntu uko yabigenza kose rwose ntabwo azubaka. Rero uramenye urebe muri ibi bintu ngiye kuvuga urebe yuko rwose wowe bitarimo. Turifashisha igitabo cyanditswe na Dr. Nancy Van Perte kitwa Pour le meilleur et pour la vie ndetse n'ubuzima busanzwe experience y'ubuzima ibintu ngenda ndeba ku ruhande hirya no hino. Nagira ngo rero nshuti mukuru nkurikiye ubanze urebe witegereza bino bintu. Hari igihe mu rugo waba urimo kurira ukaba urimo rwose ubona ibintu byakuyobeye nyamara urebe muri ibi bintu niba utari umwe muri aba bantu. Urugo ruraryana, urugo rurabiha iyo umuntu atabihaye umwanya mbere yo kurwinjiramo kugira ngo abashe kugira intego zo kukubaka urugo rurimo amahoro, urugo ruryoshye, urugo rurimo urukundo, mbese ibintu byose bigenda neza. Niyo mpamvu rero ari ukwitonda, kwirinda biruta kwivuza. Ubwo mushishikarize abatari bubaka, abasore inkumi, abagore, abagabo bashaka kongera kujya mu rugo. Kubera yuko akenshi n'uwo urugo rutakunze, byanze bikunze hari ikosa aba yarakoze. Amakosa aba yarakoze ariyo mpamvu umuhanga umwe yaravuze ngo kirazira kandi kikaziririzwa ko umuntu arizwa n'ibyari byaramurijije. Nutongera ngo witonde n'ubundi uzongera urire. Niyo mpamvu tugiye kureba muri bano bantu batatu rebe yuko utarimo. Byanze bikunze muri aba batatu uri bwisangemo. Wewe wasenye cyangwa se mo kimwe wowe urimo kurira mu rugo uyu munsi. Ubushakashatsi bugaragaza neza yuko mu ngo 12 esheshatu zihita zihirima ntago zigera kure. Enye babana kubera impamvu z'abana nta rukundo cyangwa bakabana ku mpamvu z'imitungo, bakabana ku mpamvu nyinshi zitandukanye ariko nta ukundo undi bihambiranaho. Ariko ebyiri zonyine nizo zibana iteka, urukundo runyarukundo, urukundo ruryoshye. Ubundi bushakashatsi bukagaragaza neza yuko 60% by'abantu bubatse abenshi bumva bari bonyine mu rugo nkaho nta muntu babana, bumva baguwe nabi, bumva babihuwe n'urushako. Kubera iki? Kubera ko hari ibintu byinshi baba barirengagije mu buzima bwabo mu gihe cyo kurambagiza. Umuntu ahava akagera akunda umuntu wamukunda ariko akenshi ngo umuntu atakuwe akunda. Niyo mpamvu n'abanyarwanda bajya bavuga ngo kunda ugukunda kuko ukunda akunda undi. Rero niyo mpamvu ibi bintu ari ukubyitondera. Abantu barabana mubano mu gihe cyo gukundana muri fiancaye, ibyo twita nyine urukundo. Ugasanga rwose abantu barabira, ukumva rwose mu nda harimo ibinyugunyugu ariko nyamara bamara kugera mu rugo ukibaza niba ari ba bantu wabonaga mu ruha mu muhanda bikakuyobera. Ese biba byagenze bite? Niyo mpamvu nyine tugiye kureba ibi bintu abantu batajya baramya urugo bagera mu rugo rwose urugo rukababihira. Ubwoko bwa mbere bw'abantu budashobora kugira urugo rurambye ni umuntu ukururwa n'isura yonyine. Ako kantu nkongeyeho ni isura ariko yonyine. Ukabona umugabo hari ukavuga uti umugabo ateye neza, afite amatuza, afite ibigango, ameze neza, afite isura nziza, afite ubwanwa, afite mbese mu musatsi ariyogosheshe, ukabona arameze neza, arambara akaberwa, mbese ibyo byonyine akariyo bigukurura. Iyo ugeze mu rugo usanga aribyo byonyine afite, ugasanga ni wa mugabo utabasha kugira ikintu yitaho cyangwa se wa mugabo w'umunyamahane, wa mugabo upfusha ubusa, mbese ugasanga icyo afite gusa ni isura. Ugafuga uti ngiye ndashaka uriya mugore, ni mwiza, afite isura nziza, ateye neza, nta kindi kintu warebye, nta zindi ndangagaciro warebye. Wamugeza mu rugo ugasanga ni wa mugore uhinduranya abagabo nk'uhinduranya amashati cyangwa ukunda abagabo kurusha urukiko,
ibyo bintu rero nago bikuryohera niyo mpamvu nago ugomba kureba isura yonyine reba isura ari kurebe nibindi bintu byinshi bigiye bitandukanye indangagaciro ndetse n'ikibazo uyu muntu urekurwa n'isura gusa uzasanga mu buzima nta kindi kintu atekereza nabwo ajya avuga ati nifuza uwambera umubyeyi w'abana banjye cyangwa umugore wabera mama w'abana banjye cyangwa umugabo wabera papa w'abana banjye ngo atekeze ngo agomba kuva abafite iyi mico imuranga imeze gutya na gutya rero nujya kurambagiza umugeni ukareba isura yonyine shuti yanjye uzarira kuko uzasanga ariyo sura yonyine afite ni ngombwa ko ureba iyo sura ariko ukareba n'ibindi bintu n'umugore wakubaha n'umugore wakubaha abashyitsi wakubaha nawe wagukundira umuryango n'umugore uzi ubuzima uzi icyo ashaka mu buzima abasha no kungura iterambere ry'umuryango atari wa wundi aza akayita kubera inyatsi ni ngombwa kubireba ni wa mugabo ugomba kugukundira umuryango akagukundira inshuti akagukundira abantu bose bari mu buzima bwa kabubaha ni wa mugabo uzakubaha ni wa mugabo ubasha kuba agushyira imbere mu by'imbere akunda mu buzima ntabwo ari wa mugabo uzajya yihugiraho wenyine cyangwa se ngo icyo abafite gusa n'akazi wowe akurutishe akazi ni ngombwa ariko uko byamera kose umugabo ukunda umugore ukunda umuryango akazi aragakora ariko n'umuryango we ukaba uri kwisonga muri priorite ziwe rero nushaka isura ukareba ibigaragarira inyuma gusa urebe mw'imbere uzarira uzashya kabiri n'umuntu none ukururwa n'umutima mwiza umuntu afite gusa nagira ikindi kintu nanone yitaho uyu muntu nawe ureba karakta akaba ufite imico myiza akabona rwose n'umuntu ubasha kubaha n'umuntu ufite iterambere muri we afite ambition muri we mu buzima bwose ariko ntarebe ku isura nanone uyu muntu nabwo yageze mu rugo ararira ni hahantu umuntu agera mu rugo akagira ipfunwe zo gusohokana n'umugore we cyangwa se n'umugabo we uyu munsi hari igihe umuntu ashaka umuntu akavuga ati icy'ingenzi nuko ari umwana mwiza cy'ingenzi nuko yubaha ariko nyamara ugazasanga n'umugabo atajya asohokana n'umugore we na rimwe kubera yuko yumva isura ye itamuhesheje icyubahiro ni wa muntu akajya areba akareba mu bandi bagore akareba umugore ntago bameze kimwe isura ye ntago imuryoheye rero ni hahandi n'ubundi nushaka umuntu n'isura utanayirebye nguvuga uti uyu mugore cyangwa se uyu mugabo nagafite isura ihambaye ni passable ngo wumve rwose mu nzira muragendana mutari mwana abana mugendane wumve uraryohewe n'ubundi ni hahandi n'umugeza mu rugo uzajya ureba ku ruhande ureba abakobwa ureba abadamu beza ureba abagabo beza rwose wumve uwo mubana aguteye isoni ibi nabyo rero birasenya uyu munsi hari abagabo bari kurira uyu munsi kubera yuko barimo kugira abagore bashatse bakabashaka babakurikiyeho ibindi noneho nyuma yaho akajya abona isura ntabwo bigenda kuko akenshi iyo umuntu ari mu rukundo afite ibinyugunyugu mu nda hari ibintu byinshi atabona amaso akunda ngo ntareba neza rero nshuti zanjye kwinda biruta kwivuza uramenye kururwa n'umuntu na karakta ziwe imimerere myiza yiwe ariko no kwisura inyuma ubirebe urebe ukuntu yitaho erega buriya umuntu uwo ari we wese isura iyo ari yo yose iyo ubashije kwiyitaho hari igihe rwose umuntu abona uri passable ukabona uri umuntu mwiza ukabona ari umuntu rwose umeze neza noneho undi muntu noneho wa gatatu ni uwo muntu utagira ikintu na kimwe areba akavuga ati icyo mpfa ni umugabo icyo mpfa ni umugore iyo mugeze hariya mu rugo rero kuko nta kintu na kimwe witayeho nta kintu na kimwe warebye ibyo bintu byose utarebye birakubihiriza urashaka umugabo kubera yuko urishakira umugabo gusa mwagera mu rugo ukibuka yuko umugabo atize none wamara kwibuka yuko atize ugasanga rwose mwaba muri kumwe n'abantu arabasha kuvuga amagambo kugira ngo agukase imbere y'abantu ngo ntumurateho yuko wize urashaka umugore atize wowe warahenengeje amashuri mwamuri kumwe mu bantu ukumva ufite ipfunwe yuko atize bitewe n'ibintu arimo kuvuga cyangwa ukuntu yitwaye nk'umuntu utari eduke nyine rero nshuti zanjye wenda biruta kwivuza utagira ikintu witaho n'ubundi nabyo birakwangiriza mu rukundo mu rugo uramenya ibintu byose ugomba kubireba
uyu munsi muzabicunga abantu benshi banezerewe barimo bifuza kujya mu mubano bajya mu rukundo n'abagabo n'abagore runaka ukuntu n'abasore n'inkumukuntu nta kintu bari kurebaho akavuga utuko biri kose inyombya zamvugiye ku mutwe na buzumba zizina reka mfe kwemera uje wari we wese ariko ndagira ngo utangarize neza yuko uramwemera ukamwemera ngo uge ngo nyakagore rutanyakakobwa niko abanyarwanda bajya bavuga ariko iyo wamugejeje mu rugo amaso arahumuka ugatanya ukabona ibintu byose ukabona ibintu byose bikubera umukara isi irakuzengurutse ugasanga ni wa mugabo ni wa mugore usuzugura ugira amahane uvuga amagambo menshi wa wundi rwose uha agaciro udaha agaciro ibyo uha agaciro ahubwo agakunda ibyo udakunda kandi nibyo wamubwiye udakunda akabikorera icyo ibi bintu rero birababaza nshuti zanjye wirinda biruta kwivuza uramenye utazarira nago umugabo wese winjiye mu buzima bwawe nago umugore wese winjiye mu buzima bwawe nago umusore wese winjiye mu buzima bwawe nago umukobwa wese winjiye mu buzima bwawe abagomba kuba umugore cyangwa umugabo wawe abasha kukubera inshuti bikaryoha abasha kukubera umuntu rwose umujyanama mwiza ariko mwaba muri kumwe mu rugo akakubihira akakubihiriza ubuzima bwawe bwose ugahora wurira ugahora wiceraguraho ugahora rwose wumva waniyahura uyu munsi tubona abantu benshi bagenda biyahura kubera abagabo babo kubera abagore babo kubera iki kuko hari ibintu byinshi baba barirengagize noneho hirya y'ibyo ngibyo umuntu akirengagiza neza yuko n'Imana iri hejuru ya byose buriya nta kintu kibi kibabaza nko kubukunda gusenga ukavuga uti ndashaka umugabo ndashaka umugore ariko ukaya kubona ukabona urimo uratoranya umuntu udasenga wa muntu wanga amasengesho wa muntu utazabwira ati cara hasi dushima Imana yuko yaturinze cyangwa hari ibyo idukoreye akaba atabikozwa wa muntu uzavuga uti ngiye mu rusengero akaba atajyayo ahubwo akakubuza kujyayo wa muntu utazabona abashyitsi basenga ngo musenge akwemereye yuko musenga ibi bintu birababaza nshuti zanjye uramenye mu bintu byose ujye ureba n'umuntu muhujije imyizerere iyo duhuje iyo tuvuze ngo guhuza imyizerere ntabwo ari uguhuza idini muzabicunga uyu munsi abantu babana bahuje amadini ariko bakirirwa bashwana bakirirwa bameranye nabi iyo mvuze ngo abantu bahuje imyizerere ni abantu bumva Imana kimwe basenga Imana mu mwuka no mu kuri abadini ntazagire umuntu abeshya cyangwa se ashuka amadini ni meza umuntu agomba kugira ahantu abarizwa ariko n'utahabarizwa nta mpamvu yo kumutera ibuye niba uzi kudasenga uramenye kwikurura umugore usenga azakubihira niba uzi yuko udasenga rwose umuntu udasenga mu byumba kimwe niba uzi yuko unywa inzoga ugashaka umuntu utanywa inzoga hari igihe mutumvikana iyo adafite imbaraga zo kwihangana iyo umuntu ushatse umuntu utanywa wowe unywa no mu bindi bintu bihe busanzwe no mu burira kenshi ntabwo bizagenda neza kuko umuhumuro w'inzoga cyangwa umuntu uko w'inzoga uzakwangiza utangiye wivumagure wiciragura aho uyu mugabo namujyanaga he nuko namwemereraga iki cyangwa uyu mugore namujyanaga hehe tukizangira rero ibintu byose umuntu ugomba kubireba nta mpamvu ugomba kureba buri kimwe cyose kandi ukibuka yuko mu ijuru hari Imana ibasha kugufasha ukabasha kubona umuntu mwubakana wa nyawe ariko nutabikora ndagutangariza neza yuko nyuma y'ukwezi uzaba wavuye mu rugo nyuma y'amezi atanu uzaba wavuyemo nyuma y'umwaka uzavamo nyuma y'imyaka itanu uzavamo nyuma y'imyaka icumi uzavamo nyuma y'imyaka makumyabiri uzavamo uyu munsi rwose kuva mu rugo cyangwa gutana ku bantu babana ni ibintu ubona yuko bigenda bifata intera akenshi kandi biba byateye n'ukuntu ari ibintu abantu baba barirengagije urashaka umuntu umubona yuko ari umuntu w'umunyamahane ukavuga ngo uzasenga umwihanishe ndagutangariza neza yuko nta muntu uzihanisha nta muntu uzakiza kubera yuko rwose atari Imana ibikoze we nta mbaraga uzabishobora muzabicunga umuntu yari mu giti hejuru mu bushorishori ntabwo akurura uri hasi ahubwo uri hasi wowe yagukurura akaguhanura ukagwa hasi niyo mpamvu mwiza nana nimwe azamura umubi ahubwo umubi ashobora kuguhindura ukaba mubi kurushaho niyo mpamvu rero ubasha kugira ububi burenze n'ubwo uwo nguwo afite kwirinda rero biruta kwivuza ese hari ikindi kintu ushobora kurambwira mu byo ntavuze yake muri comments niyo mushya kuri channel kura like kura subscribe cyangwa sabone kandi ukomeze gusangiza ibi byigisho inshuti n'abavandimwe igiciro kubana namwe kuko nanjye dohotewe wimuwe naho ubutaha muri video ikurikira bye bye.